Kuwa kane ukwezi kwa gatandatu 2023 2022. Uyu ni umunsi w'ijana na 74 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi bigiye kumenyekana ko nasuye inzu yawe. Mariko 2:1. Nuko hahise iminsi asubira i Kaperinaum bimenyekana yuko yari mu nzu. Abantu bibaza uriwe, bibaza icyo uri cyo, ariko ntibazi ko Yesu yasuye inzu yawe. Abantu barakuvuga uko bishakiye, bakagutuka, bakakunegura, ariko ntibazi ko yaraye mu nzu yawe, ntibazi ko yageze mu nzu yawe. Ariko nanone nagusezeranya ngo ngiye gusura inzu yawe kandi bizamenyekana. Ese bizamenyekana gute? Aho Yesu yageze habitandukanirizo. Abantu bazabona gukomera, kuzamuka, kugubwa neza, kubaho neza, kujya mu bundi buzima. Uko yasuye i Kaperinaum, abantu bamenye ko yari mu nzu, ni ko agiye gusura muri uwo mudugudu kandi azaza mu nzu yawe. Witeguye kumwakira se? Yego, nga witegure. Mwami Yesu, ndagushima ko bigiye kumenyekana ko wasuye inzu ya mwene data, icyumba cye, wasuye mu kazi ke, wasuye muri ferme ye, mu mirima ye, mu ndogobe ze, mu nka ze, kandi bizamenyekana. Bizamenyekana ko wasuye konte ye, wasuye banke ye, wasuye amaboko ye, wasuye amaso ye n'umutwe we, kuko hazavamo ibyiza kandi abantu bazatangazwa n'ibyo. Wari Kaperinaum, bose bamenya ko ari mu nzu. Nawe ahantu ugiye kwa mwene data bigiye kumenyekana ko ari kumwe nawe. Urakoze kumusuye kandi umugiriye neza. Mu izina ryawe Yesu. Amen.